data na bahanga bati rugamba nago nangara kumuzamurita murushya muhamagara ituma naho byaraje mubwire naho bigeze nawe yambiye ko amasaha azaba yiteguye rugamba wewe urabo neza ruga umva rugamba wewe mubwije ukuri yuko bamuguhaye imuruka mu byimbo uzanye n'abajaye bajya bagukingurira imodoka na ba bandi baguhanagurira ikoti ivumbi rigiyeho uzane na ba bandi bagutwaza dosiye z'akazi maze mugere ikambere kandi hari umenye kuri pasiporo ubukwe yenga watambuka umva kandi kantu k'ubwenge k'ibanga ndakumva umva murisha amano mu birato kuko nabonye ufite amano y'imfura adasa n'imizi ya tangawizi wowe ndagusabye gusa reba za twa turi bita sandari uducokemo maze ugere hano nabo basore babwire ngo mumwenyure neza bashobora kuzabashingira babyaye abakobwa benshi ngaho imburuka sha imburuka mu byimbo ye maze wamukigitananga rebe uko abigenza agira uko abigenza ashaka umuzi w'umuranzi umuzi w'u rwa gasabo utsitsimure abasore beza b'imbavu ndende baze kuzumura umunsi w'umujya nk'aho ari kuri parade bahagare hariya data ndabona ari itsinda rigari ariko ndaza kubafasha kugira ngo rugamba aboneke maze namwe muze kumugwa mu byano uko bisa kose muraza kugera hariya imbere maze rugamba nimubona biroroha ye mukomeze murongo umwe mukomeze hariya maze murebe yisiba ngari twataramanye inkera yacu dore mwari mwatanzwe mwacikanwe murakora umwongo umwe suhura umujya maze muturebe ye data ndagufasha kugira ngo rugamba tumubone ntabwo biba byoroshye isiba ngari nk'iyi yitwaje n'inkoni